Ahubwo Brian, ubwo nta soni uba ufite? Nakumvishe pe, kandi I'm really sorry. Nawe byakubaho, sibyo? Iyi sosiyete turimo urayizi. Gusa ndagukunda, ndagukunda cyane, kandi urabizi ko twari tubanye neza, sibyo? I'm really sorry. Mbabara umpe amahirwe ya kabiri. Uyu munwa wawe ntagira ikintu usohora, nzawudoda nongere nywudode. Fata igikayi cyawe. Mana yanjye, nabagorewe. Ubu se muba musohoka mujyayo, ko ari nkaho yose mwirwa mwiyenza ku bantu? Nk'ubu nari mutwaye. Kandi ndagukunda nyine. Guki? Kandi ndi sérieux. Korona wa muhungu we, siko urumvikanyira. Njye rero reka nkubwire wa muhungu we. Njye nza hano, mama yarambwiye ngo nje kwiga, nze niga, nimara kwiga njye muri refe, nimara kurya njye kuryama nduhuke. Nta kindi kintu yigeze antuma hano gukora. Ibintu byo gukundana yarabimbujije, ngo bitesha abana umutwe, ngo bakababaswa, ngo ntibige. Yarambwiye ngo nzabikore ibintu byo gukundana, ngo nzabikora ngaruko ngiye muri kaminuza. Reka ngusabe akantu karizata, sibyo? Ndetse twari inshuti. Koko mana. Nyine mugire umukobwa mwiza. Bariya bakobwa bagira ishyari, sibyo? Bagira ishyari. Noneho tugomba kubemeza natwe, sibyo? Nta kugira umukobwa mwiza wita, wambara neza, umva noneho kakayariki. Ako njyewe ariko ndanambara neza, sinzi impamvu bari abakobwa. Ikibazo urabatinya, urabatinya. Ufite ikizi kandi ari kubwira ngo yari yabyanze. Nyine Musinga, urebye ukuntu yanyihambye, usabibonaga sha kamama yambaye, nzamwihomaho kandi azanyemera. My love.